Turebere hamwe: ese imibonano mpuzabitsina idakingiye ni myiza cyangwa se ntabwo ari myiza? Ese bigira izihe ngaruka mu gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye? Reka turebere hamwe nimba koko ari byiza cyangwa se atari byiza. Hanyuma rero cyangwa se gukoresha n'agakingirizo. Tugiye kureba imibonano mpuzabitsina idakingiye cyangwa se imibonano mpuzabitsina ikoreshejwe agakingirizo. Ni ukuvuga ngo ku bantu bashakanye, nemera ko bibaye byiza bakoresha uburyo bwo gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye mu gihe uwo mwashakanye mwizerana, nta zindi ngaruka duteganya ko zabamo. Ni ukuvuga ngo hari abagore cyangwa se akenshi umugore cyangwa se umugabo. Ni ukuvuga ngo reka mvuge ngo mfite wenda nk'abana batanu, ugasanga umugabo, umugore wenda gukoresha uburyo bwo kuboneza bwamunaniye, Ari agapira kamunaniye, ari urushinge rwaramunaniye, wenda aravase, ugasanga ubwo buryo bwose bw'ubwirinzi nta buhari nyine, ntago we umubiri we bahuza, ntibibahuza. Hanyuma noneho wenda umugabo cyangwa umugore bakaba bafata decision yo gukoresha agakingirizo. Ugasanga buri uko mukoze imibonano mpuzabitsina n'umugore wawe ukoresheje agakingirizo nyine, ngo kugira ngo wenda mwirinde kubyara cyane, cyangwa se kugira ngo mwirinde nyine mwirinde kuba mwagira abana benshi, akaba ari bwo buryo wenda muvuga bwo kuringanizamo urubyaro. Ariko njyewe nagira ngo mbabwire ko gukoresha agakingirizo uri umugore n'umugabo mubana ntabwo ari byo. Hari ibintu byinshi byangiza. Wakibaza uti: "Se nk'ibiki?" Ni ukuvuga ngo ntabwo njyewe nawe dushobora kugirana urukundo, dushobora kugirana urukundo njyewe mugabo wawe n'umugore, wowe mugabo wanjye cyangwa se umugore nyine mu kuba abana, ntabwo dushobora kugirana urukundo kandi imibiri yacu idahura. Ni ukuvuga ngo igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina ni igikorwa gihuza abantu, abashakanye. Nagira ngo nkubwire yuko icyo gituba utagifite ntabwo wakabaye wicaye muri urwo rugo. Oya. Abagore mwiha kwima abagabo, Mana yanjye, nari nabyibagiwe. Abagore mwiha kwima abagabo, iki reka mbonereho nkivuge. Nimba uzi ko washakanye n'umugabo, nagira ngo nkubwire ko icyo gituba ufite nicyo cyatumye uva iwanyu. Iyo iwanyu wararyaga, wararyamaga, ukaryama ku buriri bwiza, ukambara neza, nta n'ugutera stress, ukajya aho ushaka. Ariko nagira ngo nkubwire ko icyo gituba utagifite ntabwo wakabaye wicaye aho. Nawe mugabo, nagira ngo nkubwire ngo iyo mboro wima umugore wawe, ubaye utayifite ntabwo umugore wawe mwabana. Kugira ngo uza ubyemere, uzabaze umugore wawe ngo: "Ese chéri, ndamutse ngize nk'ikibazo, wenda nkaba naba nk'ikiremba cyangwa se ubugabo bwanjye bukaba bwacikaho, ese twakomezanya?" Nagira ngo nkubwire ngo ashobora kukwiyarobeka akanakubwira ngo twakomezanya, ariko nagira ngo nkubwire ko nuko ubwo mwakomezanya yaguca inyuma. Reka mbabwire mwebwe munkurikiye: imboro iraryoha n'igituba kiraryoha. Umuntu wabikoze, reka nkubwire ko ku muntu wakoze imibonano mpuzabitsina biragoye kuba wayihagarika. Noneho rero reka ngaruke ku bantu nyine bakoresha udukingirizo kandi babana, ntago ari byo. Ni ukuvuga ngo noneho gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye byubaka urukundo hagati y'ababana, y'abashakanye, byubaka urukundo. Ni ukuvuga ngo uzarebe iyo uwo mwashakanye cyangwa se umuchéri wawe aba kure yawe, urukundo rugenda rukendera gake gake, kubera ko wenda inshuro nyinshi si muba muri kumwe, ugasanga nyine ni ikibazo. So rero n'imibonano mpuzabitsina idakingiye, gusa turabizi ko harimo ingaruka. Gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye, ushobora kwandura imitezi, ushobora kwandura mu rugo, ushobora kwandura bla bla, amasida, amavirusi menshi, Bitewe nimba ujagaraye cyangwa mwashakanye ajagaraye, yego izo ngaruka zishobora kukugeraho. Ariko niba uzi ko mwashakanye mwizerana, nimukora imibonano mpuzabitsina idakingiye. Niba muzi ko nta kindi kibazo mufite, mubana mwembi nta kibazo, nimukore imibonano mpuzabitsina idakingiye. Imibonano mpuzabitsina idakingiye iraryoha. Ariko imibonano mpuzabitsina nyine ikingiye. Kurira bombo mu ishashi, reka abe ariko mbivuga, ni ukurira bombo mu ishashi nyabo. Ni ukurira bombo mu ishashi, kandi kurira bombo mu ishashi se ntabwo biryoha. Noneho rero ntabwo biryoha nyine, kurira bombo mu ishashi ntabwo biryoha. Hanyuma noneho rero ni ukuvuga ngo iyo ukoze imibonano mpuzabitsina ikingiye nyine, kubera ko imibiri yanyu ntabwo iba ihura, imibiri yanyu ntaho iba ihuriye na hatoya, niyo mpamvu udashobora no kumwiyumvamo. None se gute iyo ugiye ku muhanda ukagura umukobwa wicuruza, uhora umukumbura, uhora umukumbura bitewe n'ibyo agukorera? Ariko nagira ngo nkubwire ngo wowe mugabo, niba uzi ko umugore wawe umurongoza prudence cyangwa se agakingirizo cyangwa se gapote, bitewe n'uko mubyita aho ngaho iwanyu, ntabwo ari byo. Nimushaka ubundi buryo mukoresha. Ariko nanone nimba muzi ko mutabana, biragoye ko mushobora kudakoresha agakingirizo. Niba uzi ko utabana n'uwo mwashakanye cyangwa se n'umusheri wawe, nagushishikariza gukoresha agakingirizo, kubera ko agakingirizo karinda byinshi, abe ya mavirusi, za ndwara zose twavuze haruguru, bishobora kugufasha ntubashe kuba wakandura. Ariko nagira ngo nkubwire ngo imibonano mpuzabitsina ikoreye aho setu iraryoha. Hanyuma noneho wenda ubundi abagabo mwebwe muranyumva cyane, cyangwa se abagore, hari igihe umuntu aba ari mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina wenda wambaye agakingirizo, niho akenshi uzasanga uwo muri kumwe, uwo muri gukora imibonano mpuzabitsina, akubwira ati: "Chéri, ntago biniryoheye, Ntago biniryoheye, reka kuramo ako gakingirizo." Kandi ni ukuvuga ngo iyo umuntu yashyutswe, iyo umugabo yashyutswe, biragoye ko ikintu wamubwira cyose yacyanga. Umugabo washyutswe, ikintu cyose umubwiye yashyutswe aracyemera. Niho usanga akubwira ngo nijoro nariguha, Ariko sha na se ntiyigeze arimuha, na nyina ntiyigeze arimuha, ariko ugasanga wowe mugore ashobora kukubwira ngo "Bébé, nzaguha ijuru." Indahiro, ni ukuvuga ngo indahiro nyinshi tugirira mu buriri, ni nyinshi. Uzitondetse byarenga n'amajana n'amamiliyoni byayarenga. Niho hahandi iyo umugabo akurongoye neza ukaryoherwa. Wasanga kandi hari abagore munkurikiye mutazi kurongorwa, Mutazi kurongorwa ibyo ari byo. Uzi ngo kurongorwa ngo ni ukuza ngo ukagarama, umugabo akaza hejuru akakurongora. Uko siko kurongora, uko siko kurongorwa. Kurongora neza ni ukurongora umugore akarangiza. Kurongora neza ni ukurongora umugore akanyara. Bagore mutanyara, mbabwira munyandikire, Mushaka uburyo mubona nimero yanjye, munyandikire mbarangire umuti. Ndi hano kubafasha, Ndi hano kubafasha. Ikindi, ako kantu nako nkanyuzemo, ku mugore udafite imyeyo, umenya ko nta kintu wifitiye. Igituba cyawe cyambaye ubusa, igituba cyawe kirabishye, igituba cyawe si ntago nyine nzi uburyo nabivugamo, ha? Hanyuma rero ni ukuvuga ngo reka nikomereze. Iyo uri gukora imibonano mpuzabitsina, ujya wibuka iyo bikuryoheye ukuntu tuvuga ngo: "Ah chéri, aho chéri, ndagukunda." Ndibutse we, mwige kubwira abagabo banyu amagambo meza, n'abagore banyu igihe muri mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina, mwige kubabwira ko mubakunda. Ubwire uwo mwashakanye mu gihe muri mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina, ubwire: "Chéri, ndagukunda. Chéri, ni we wenyine. Chéri, ni wowe undongora neza, nta wundi wagusimbura, ni we wenyine." Kabone n'ubwo waba mu mutima wawe uvuga ati: Hari ikindi kintu kirimo," ariko uwo mugabo akaba akurongora neza, uwo mugore akaba aguha igituba neza, why not tutamubwira gutyo? Ese niba umugore ashobora kuguha igituba, akaguha ak'inyuma, akaguha ak'imbere, akaguha buri kimwe, kubera icyo utamubwira: "Chéri, umpe igituba neza"? Kubera icyo utabimubwira? Bigutwaye iki ibyo kubivuga? Bigutwaye iki kuba mbwira ati: "Chéri, umpe igituba neza"? Hari abana bazi gutanga igituba, ku buryo ushobora kumurongora utambaye agakingirizo, ukavuga ati: "Yala," ugata umutwe. Hari abagabo, hari abagore bazi gutanga igituba, Bazi gutanga igituba, Ku buryo agera ku mugabo w'abandi akavuga ati: "Ndakiguhata," ku buryo n'uwo mwashakanye mwibagirwa. Ugasanga we madamu saro, ugasanga umugabo wawe aratashye, ageze mu rugo nta kwikoza. Wa mbwa bébé, ko nkumbuye se, ko nshaka ko ducembana, cyangwa nshaka ko turyamana, cyangwa ko dukora imibonano mpuzabitsina, cyangwa ko turongorana, ugahita akubwira ngo ndananiwe. Ya arananiwe kubera ko ntabwo uzi kukimuha neza. Arananiwe kubera ko iyo yagiye hanze barakimuhata, icyo bita guhata papa, barakimuhata, bakamukubita position zose, irize bakarimukubita, bakamukubita irizi rikagera mu gatuza. Mwige guha abagabo banyu ibituba neza, nibyo byabakuye iwanyu. Ikindi kandi, mwibuka gukora subscribe, like rwose. Mw'abantu mwe munkurikira, mu nkunda, mugerageze mukore like. Murakoze.